Kirareba nk'ikimaragogi cy'igicurama. Cyakoze nduzongera ko ndari Ariko iruhande. mana. Ntiwabimbura n'akandi gapositeri cyangwa ukavumbura. Mwaramuzaniye. Kamwe ni ukuryama nk'inga yashotse ikirami, ika kabiri ni ukugarama nk'ikintu cyenda kuvamo umwuka. Ngiye kuzagenda guca inyuma kandi ubyihanganire pe. Indirimbo napo yanimba yaririmbye ni wasakaga mu nzozi nziza narotaga. Urifashe unyaritse urutwo kumu. Yewega mama, sinakubwira, dore ni ngutwa n'utwirori. Ntacyo nzagongera kugukeneraho. Tugiye kwihangana, tugiye gucana inyuma, ugiye kunja inyuma nanjye nguca inyuma. Mbese nanjye wamuguye umuzungu we? Yego kirisitu. Kwigirira amaso. Yamusagiza. Umuka sa oh dore mba. Washatse neza, yewega data we, ni ukuri pe. Amakuru Shangomwa sha, Imana yaraguhaye. Rata ikomerere. Iyi ndindagisi. Iwanjye se wundi uko ndameze? Bayinka cyo enda ikomeze, komereza cyo, wareze neza, wareze neza. Iki kibeyure Jye nakwishura ahubwo ngongera ngahe. Ugize imana ukakivanaho, yewe we, nakugurira icupa urangiye wamushima. Ariko wowe wamubonye, itegereze sha. Jana kwa masisi, jana kwa masisi. Yego madamu, madamu wa nyina yimbwa we. Madamu wa nyina yimbwa we. Manuka hano ngubwire. Ariko mfite umugore cyangwa mfite igipfunzo nkaba ndabimenyaga ko mfite umuntu wagicucu wagicurama. Mfite umugabo naherekeje abandi nimbura mugabo uriga iki? Ngo ndiga iki? Kimwe nanjye mfite akamaro mw'uru rugo sha, wowe ufite akahe kamaro? Oho, usomye mfite akamaro. Ndagutekera, ndakugira ivuta. Uzabireke. Umva. Uzabireke, niyo mpamvu nzigenda ndumva inzoka ziri kunyakura kubiteka, ushaka no kunyica ukabona ndabikora. Birandeba se. Wagicucu. Nawe uri Dore ngo igicucu, kirareba ikimara. nk'ikimaragogi cy'igicurama. Cyakoze nduzongera ko ndari iruhande. Ariko mana. Nduzongera ko ndari iruhande. Ukimara koko. Mana, ni ukubera ko wambaye umugore w'ikibeyure umeze nka Game over. Wirirwaga imana sinzi uko Mana, umbereza umugore w'igicucu wirirwa kuri kugenda nk'umuyaga gw'abazimu. Umbereza umugabo wirirwaga mu bikoti bicitse. Ikiya cumi na Mana, kabiri. umbereza umugore, umva, umugore utanavuga ati guno munsi ndambara iyi kariso. Mana koko, kuba ariko wambaye umugabo usigaye urambara n'amashashi koko. Mana, ngiye kukubwira irya nyuma n'irya mbere. Mana, gira ukuntu ubigenza ungure imbere y'iki gipfu. Tabara umugaragu wawe yenda gupfa. Ndawe navuga ngo mfite umugore. Mfite uwuhe mugore siko ndawe ndi kubona ko ni kezeze gusa ko ndi kubona ndumva kungora. Uzi abantu bangana agakunda babangana. Genda. Wakibeyure. Bakugenda n'abayigwe wagenda bakagukenera ngiye ngasigara. Sawa nyine. Cyakoze reka nkubwire, hashize ibyumweru bingahe ndaryamana nawe? Sindo turyamana. Kurarana nawe no kuryamana nawe ibintu bibiri bitandukanye. Hasigaye hashize ibyumweru bingahe ndaryamana nawe? Menya kino cyumweru kibaye icya gatatu niba atari icya kane. Ye, nshaka ko cyuzura icya kane, byaba ngombwa kikaba n'icya gatanu. Nzajya ndihangana, ndanakoza no mu mazi, ariko nihangane, nza ndihangana. Cyakoze ngiye kukubwira, ngiye gushaka imbaho zikomeye hariya mu gitanda turaragamo, tugisaturemo kabiri, uzajya urara mu gice cyawe nanjye ndare mu cyanjye. Aya maboko nayakura. Kandi ku buryo ntuzajya unarakorora, ndazajya ndumva kukoroye kandi kugira ngo turyamye hano Yewe, wahereye uri kuko utazajya unarabirinduka ngo mbone wagicucu. Rero Wavuga ngo ndi kumwe n'umuntu, ndi kumwe umuntu muzima udahinduraga ibintu, uhoraga mu kintu kimwe gusa ruto. Avuga ati ndi kumwe n'iki? Ubundi njye mba nshaka ko ugu munsi nimba ukoze aka kantu, ejo ukora akandi kantu, nukora ngibuka mu muntu umwe, nkahora nguwo nk'ejo ngibuka ku muntu ejo wahora urarya amateke si amacanwa ndoga azashira mu kanwa. Nariye amateke umwaka wose, wowe uri amateke. Basi rekerege wavugiye. Umuntu aba akeneye no kurya ibyo bijumba, akavangamo izo nyama, akavangamo ubwo muceri. Cyakoze madamu, ngiye kukubwira akantu kamwe ugashyire ku ndiba y'umutima, uko nyumva neza wakumva se ubundi ufite amatwi uretse utwo tubabi twa pinari two baza bakazengurutsa ku matwi. Kwa jina la Yesu. Kumvisha iki? Wagira ngo ubundi ni gute umuntu muzima utekereza yaba abanaga n'umugabo umunsi wose bakirirwa baranyogota, ejo bakanyogota, ejo bakanyogota, mu buryo bumwe, mu buryo bumwe, ntiwahimbura n'akandi gapositeri cyangwa ukavumbura aho uzajya ukanavumbura utundi tubiri twukora. Kamwe ni ukuryama nk'inga yashotse ikirami, aka kabiri ni ukugarama nk'ikintu cyenda kuvamo umwuka. Rero nyine uba wabitsabye ngo ngarame. Oya, hari abandi bo bavugaga bateraga na za karito, bateraga n'ibyo na siporo zo kugenda, ukamenya ngo uzanabareberaho. Ese urumva ugashyira akaguru ku itafari rya. Wanagaca no ku rusenge bakakazirikiraho bikagaragara ko ukoze akandi kakoryo, wanavunika akajya kukuvuza. Cyakoze reka nkubwire madamu, njye ubyumve ubishireho n'indiba y'umutima yawe. Ngiye kuzagenda guca inyuma kandi ubyihanganire pe. Irú ọmọ wo wá rèé nítorí Ọlọ́run? Ye, ibyo si ni ibiki? Ibyo ni ibiki? Ibiki simbyumva. Ubwo rero urifashe unyaritse n'utwo kumu. Yewe ga mama, sinakubwira, dore ni ngutwa n'utwirori. I ntacyo nzagongera kugukeneraho. Ugize ngo ibyo wakora byose, yego. Mwiza ngenda ndabona ndi umugabo mwiza, umugabo mwiza. Si ndi kuba umugabo mwiza ngo nshaka kujya mu marushanwa ga Miss Rwanda. Reka urukundo ukure ukunda ugasa. Ubwo sinakuzanye usuca, sindwanagira guca ugahinduka. Reka kubisobanukirwa, reka nanjye ndi kubisobanukirwa bene gato. Niba uri inzobe ukaguma ukaba inzobe, ntiwahinduka ukaba n'urukara. Mama ya. Ndabona nta kintu kiri guhindukaho mu gitondo, nimugoroba, saa sita, nimugoroba, n'ibiki byose, ndabona nta kintu uri guhinduka. Wajya uragerageza ugahinduka. Mbabarire, mbabarire, ndungore, ndungore, ndahita ngukuramo roho, ndagukuramo roho ngakuzambaguza. Ariko nawe. Oya, mbabarire, ndungore, ndungore, si ndungore, ndimo ndakubwiye, ndimo ndakubwiye, ndungore, ndungore, ndakubwiye ngo ugiye kure, ugiye gucokoza, ugiye kujya urara munsi y'igitanda, ngenda ari hejuru. Hari ikindi hari icyo dupfana. Niba unabizi umunsi kugira ngo bugende bigenze neza, rero tugiye kwihangana twese ducana inyuma. Ubyihanganire nawe kandi ubyihanganire, ubishyire mu mutwe ukurugutu aga amatwi gawe, ugakuruguture neza. Ndashaka no gukoraho, ndashaka no gukoraho, ugakuruguture neza, umva akantu ngiye kukubwira. Ni kabi. Twese tugiye kwihangana, tugiye gucana Game inyuma. over. Ugiye kunja inyuma, nanjye nguca inyuma, noneho tuzarebe ikizavamo. Tugatubangane, ndakuma mandwa za data. Oh, komera sa, komera. Mzee. Murakomeye sa? Mama ya. Namahoro. Mwemwe. Twa dukomeye, imirimo idatubanye myinshi, turahinga, tugakora iki, tukabagaga. Kubona yabishe, ndi kubona munavuye mu murima. Ariko sa, akuba banza ngo dutsiza none dutsiza pa. Oh. Mzee, nahise kugenda. Oh, yada wiga tutavugana, tutaganira, tutatabonana ku by'urukundo. Mbese ngiye yashatse gukundana nanjye? Oh, ni mbese ngimbonezana z'ibiti. Ego. Jesus. Jesus. None sinjye ngahuza umusaza nanjye tugahuza ibitsina. Tumugane ngo kumva imbibe ko yaba ingana kose ni yiki, ni ipusi. Kuko ngiye ndi ipusi. Oh, no, aha ngomba kandi oya ni Reka nige. Umva, itonde nyine mugwa mugane ngo ya ndirimbo nimbe nako animbe yarinde wasakaga mu nzozi ndanarotaga Ni yandi. Ni inapo. Eh, umva nyine. Si umusaza, reka ngigende. Nusu uwo guta ko ngo ubundi tatu naka ngaha. Mfite 15. Ariko si wowe ufite ingahe? Twatuyase kungana. Kamayi uramenyera ako kantu ni kabi. 70. Eh, twari turi kungana. Mfite 15, ufite 70, uri kumva twahura. Mu busaza. Umva se nyine, nubwo uribu zanditse muri Imirimo sinikundaga. Umva. Imirimo ntabwo ari ikunda. Zanditse muri. None se ujya kwikubita mu kogoro ngaho ukindona kunkora. Mfite murima, mfite musagonze kuma hose. Dore Aho hose nahanjye. Ubuguru bwa Ariko ngufite n'imbano nagupfiriye. Imana imeze neza none polisi umangwadeke. Mbombe. Harimo ibintu byo kurya. Wamera ngugwangaye. Turashize noneho. Mbese sinabishobora. Nkawe ngoraho rero. Mama ya. Aha nahumye. Nahumye. Uravuga se. Irú ọmọ wo wá rèé nítorí Ọlọ́run? Eh, bazimu ariko ufite umugore. None se iki kintu wakiguze? Wakiguze ngo urakizanira. Urongera kuko ndagufasha. Njyane mu rugo mba ndakudose. Kandi ngurota turi muri supu. Nimba muri supu. Ngo Mbona nzanire akantu kakubereye. Iki kintu njye urabona cyambera? Nacyambika iki? Wabanza na kanini. Nacyambika iki? Dufite utuvoka hano. Utuvoka numva ko ari utuvoka, mva ko ari amabere. Ndafata. Ntabyo ngeneye, ntabyo nshaka, njye nakubwira nshaka amasutiye. Umukobwa mwiza rero. Nubwo ngati. Genda se mujye muramenya urugero mugezemo. Muvuna muheto w'umukobwa we. Ubwize ukuri ndunanyegera gutyo byanarangiye njyewe nawe ukunda bimeze. None reka tugende, umwe agiye gucana undi anyure hano, tugiye gushaka aho tugiye kujya turacanaho inyuma. Nta kibazo, tugenda. Umva rero manze nkubwire, umva manze nkubwire, uzabikora byose uva kutaza n'ibintu byo kuvuga gutwika, ujya uraziswata, ujya urazigutera zinyura ku ruhande zigukikira. Ndakubwira tugongere duhure hamwe. Tugende. Oya, gutya ko turi kuvugana mba ndi kumva ameze nk'umuntu uguhobeye. None si ndawazaza kunzura mwa ukaza kunzura iwanjye? Oya, uzaze, ndabaza aba bariyo, nda mugore ngifite w'umusore. Buno nda mugore ndagutya ndi njyenyine, nda mugore ndi kumwe nawe. Oh my God. Si ukiri aho wari uzi ngo namarana naco kangahe? Oya, uzaze unzure, uzaze nzanakwereka akantu keza. Uzaze sha, ibyo ngutekereje numvaga n'ibiryo nahita mbireka n'ikiyiko kigatoga. Kwa jina la Yesu undebere uyu muntu. Ndeba iki se? Hari umugore wumvite? Hari umugore wuzi uko mvite? Ko nanjye nda mugabo mfite, ndacyari isugi. Komera. Mbe niyo nje. Komera. Mwageze hano. Komera, komera cyane. Komera. Yega data we. Yega data we. Iminsi myinshi mbene. Niyo nje, uno ni umugore wawe pe washatse neza. Yega data we, kuri pe. Komera. Amakuru se? Amakuru. Oya data, yega data we. Nawe nanjye ndiwareba. Amagambo nabi. Oya da, nanjye ndiwareba numiwe. Washatse. Ikomera. Yewe ga data. Mbese iminsi myinshi. Ndawe to gushaka mu Nawe mbese nanjye wamukuye umuzungu we. Ni umuhinde, ni umuhinde we. Ni wowe umugore nari narabuze uri kureba umuntu akabana n'umuntu tugomba kwibanira n'ingotsa. Ni wowe muntu, ni wowe muntu. Icaramwa, komera. Komera cyane. Ariko mwari mumeze neza? Tumeze neza. Natwe tumeze neza rero. Umva, ni nzuri kabisa. Ari uko nyine ngewe meze ngaho ndi gushaka kuvuga usubira mu bihe bya kera, ngabaho ngaho ndi ku musore aba abayeho muri ghetto. Aho ubundi rero ikomerere. Ndakomeye. Amakuru si amakuru y'amadara. Amakuru ni meza. Sha, Imana yaraguhaye. Ikomerere. Iki ndindagisi ikomerere, nakubwira iki, ni ukubana n'umuntu umuntu akagira akaryamanye n'ingurube, ingotsa, ndindagizi, igipfu. Nawe igihembo. Ni ukubana n'umuntu ukagira ngo mbanye n'umuntu, urakizi? Kubana n'umuntu Ni igishoka wagira ngo ni Wogira ni ingamiya, ni induru. Si wavuga ngo ufite umugore. Ukagira ngo ningire kugenda igaramye. Mureke wanjye, ikomerere wanjye. Ahubwo si dore kuvuga ni ugutaruka, ariko mwari mumeze neza? Twari tumeze neza, ahubwo niyo nshuti ukoze hasi nyibutse ibuye washatse akagore keza ndakwambura. Mama Kagore yangu. keza we, mana mana mana, ye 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 ye, agoma zizi. Namaze. Ndumbara. Iwanjye se wundi uri kubona ameze ute? Ayinka cyo enda ikomeze, komereza, cyo wareze neza. Game over. Wareze neza. Iki kibeyure. Ehe. Ndabagore. Akagore kawe ni keza. Kubura niyo nje. Uyu mugore wawe ni umunyarwanda cyangwa ni umuhinde? Yewe ga data we. Tagisi nayikuye muri za Gatovu, za kure, izo za kure mu Wambaye misozi. kirezi ndamenya uko kera. Yewe. Turashize noneho. Barashatse. Dore cyaratabye. Amakuru ni meza. Ni igitogotere. Bityo uri kunkoraho nkumva ndagiye. Ikomereresha. Izina ry'Imana pe. Ariko uyu mugabo wawe buriya mubanye Igitambambuga. neza. Ibihatizwa. Oh, apucuri. Nanjye ndabareba, ndamugore wo mfite n'iki giti. Ngibana kitungo ni umugabo. None ndiworeba kubona akantu k'akagabo kazima. Ariko mana ni umugore wa pe, yaratomboye, yashatse neza. Uwo mura ni wowe wanjye sho. Ngo pe, nuko. Ureke yirandumbara. Niyo nshuti, mfite akabazo gatoya, niyo nshuti. Ni akahe? Umugore wanjye wamukunda? Mbaye nga data, mana mana mana. Yana buno musuzi abantu imbere. Nakwishura aho ngongera ngaje. Ugize imana ukakivanaho. Yewe ga we, nakugurira icupa. Ngengere ngongera nga ngongera nga. Obera umwana sha. Obera umwana. Mujyane, mujyane, mujyane. Obera umwana. Ariko niyo nshuti. Ndimo twigana. Niyo nshuti. Niyo nshuti we. Ndakumva, ndakumva. Akabazo gatoya. Umugore wanjye wamushimye? Namushimye. Ariko wowe wamubonye? Itegereze sha. Jana gomasi. Yewe Jana gomasi. Jana gomasi. Nahita nipfira we. Jana jana Yewe. mana. Imana icyubahiro ni icyawe Mana. Umva. Icyubahiro ni icyawe Iminsi Mana. zose Mana umbaye umugore. Icyubahiro Nari mbayeho cyawe. nda mugore ngira. Nari mbaye ndazi icyo ndicyo. Nari mbaye ndi. Icyubahiro ni icyawe Mana. Si umuruho ngize. Ni ukuvuga ngo muno hagati muhafate ngo ng'ubutayu n'amazi. Ubutayu n'ikiyaga. Niko biri. Guca kumva. Nari naravuga ati Mana nzabona umugore mwiza. Turashize noneho. Umuruho ngendo, umuruho. None basha. Umuruho ndagukiza. Umva se. Ngo nguze umuruho. Umva. Umurogo uragiye. Uramumarana iminsi 2 ni umunsi gumwe. Uyo ni ndishatu zibanira karamata. Ijyane nushaka umve ngo wamurengeje n'igihugu. Ubwo ngereka mbe nzigaye mu rugo rwanjye. Oh my God. Rwa muzamba gusa. Hari ikibazo se? Nta kibazo icyo kivuye. Ni ukuvuga ngo aga ni amata y'abashitsi. Ngaho. Ngo wowe uzaba urambwira numva utakifite ibyo urimo. Madamu, Reka ngende ngo ni umugore mwiza. Byandari bitwarwa mu ruhu. Uzampamagare. Yo, ngo ngiye kuba mwiza kino cyumweru. Kugura n'ikoti. Icyo ndi cyo uzicuza. Reba ku gasuti. Ndinda kisa. Dore ibyo biraka, dore ibyo biraka. Nanjye sha. Nanjye ndakintu nanjye ndakwereka. Nanjye ntobikwereka noneho nanjye ntobikwereka. Game over. Odoba.